Impamvu Adams nino saha adashobora kwakira Tom Cruise, adashobora kumva ko Tom Cruise afite biro yicaramo ihagarariye amaraso, itango ry'amaraso mu gihugu hose, ntago abyemera. Ntago yabyemera kubera ko warabyumvise ejo bundi avuga ngo ntacyo mukeneyeho, ngo ntacyo nkeneyeho, ngo nubwo ntamucuranga ntacyo nkeneyeho, urumva, ngo kubera ko nanjye sinkeneye amaraso atanga. Ntabwo nibaza uburyo ushobora gufata kamera ukajya imbere ya kamera ukavuga ngo aba DJ bose ubu ngubu ubona iki barabaswa. Muri make uburyo umukobwa yameze, ameze nka wa muntu ugishaka gukanda kuri buto inshuro eshatu kugira ngo yandike inyuguti ya J. Ubwo ndi kuvuga kwandika mesaje kuri gatushe. Yes, reka nongere mbasuze ndetse mbifuriza kumeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi, mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda komantire mutugezaho bitewe n'ibiganiro natwe tuba twabagejejeho. Mujye mutubwira ngo twakongera imicyanya cyangwa twagabanya miki kugira ngo tujye dukomeza tubane umunsi ku munsi. Turi mu kagoroba kaba papa cyangwa se kaba DJ, aba DJ nibo bagenda nijoro, dukubitanye na Didimani yaje kwa Shiba, yaje kuroba umuziki w'abagandi. Didi umeze neza? Man, umeze neza man. Ako umuziki w'abagande ni fresh bro. Umuziki w'abagande ni fresh. Buriya umuntu udakunda umuziki w'abagande nta nubwo wamenya umuziki. Ntabwo byakunda. Yenge nibuka ndari ijoro ncuranga umuziki w'abagande gusa nta nyarwanda ihari yo gucuranga muri karabo. ariko hari indirimbo yavuga ngo nimuze tubyine. Iyo ni indirimbo. Iyo niyo ndirimbo. Ako urasi y'umurundira. Ako basari y'umunyarwanda. Yo ndibuzwa rifite version n'eshatu man. Fite no ya no mu kigande irahari. Mu kigande n'umu cyarwanda. Niyo mu kigande, niyo mu kigande. Ya, niyo ndirimbo ubundi muri club y'inyarwanda. Yego. Yakinwaga. Ari za 2013. Harya yari Christophe Matata yarinde. Sinzi umuntu aheririmbye. Cyonzi cyo yitwa tubyine. Urumva? So niyo ndirimbo yajyaga igira gutya kivanga mu ndirimbo z'inganda, abagande bakoze umuziki turawucuranga. Bavaho yivangamo abanyatanzania turawucuranga turabacurangana kubw'amahirwe. Za KGB zitangira gukora, Urban Boyz bakopera abagande batangira kujya gukorera na ba Washington. Urumva Washington mu Rwanda ba Kitoko batangira kwinyabya bakazajya bakora na ba bamwita Spicy Spaxi ya. Umuziki nyine bakora umuziki tu ubyinitse. Nyeka ko nubwo ari naryo tangira bora KGB iri mu bantu bazanye injyana y'abagande mu Kinyarwanda. Yego. Batuma tumenya ko natwe ushobora gukora umuziki ubyinitse. Uyu munsi nawe urumwe mu bantu bemera yuko abagande n'uyu munsi batukiri hejuru mu muziki. Hoya reka. Ubihera kuki? Abagande bafite umuziki umwe bakora. Abagande bagira injyana ni dancehall, ubundi bakora dancehall ubuzima bwabo bwose. Cyangwa afrobeat wenda. Afrobeat ni bake cyane. Umuntu ukora afrobeat muri Uganda ntabwo wamumenya. Si kimwe n'uko wasanga no mu Rwanda umuntu akubita afrobeat mu gitondo akabyuka yabaye hit. Iyo ushaka kuba hit muri Uganda ukora dancehall none ugashyiramo ikintu cyitwa urugamba. Kwa kumwejo ubundi muri weekend yashize nari ndiyo hari show yabereye kabare yaririmo Alien Skin. So ubundi i Kigali hari Shiba. So hari uburyo man hari uburyo bakoramo injyana yabo kandi bose ya club wa muziki zumva kuri club ukumva kuri radio bafite umuziki umeze neza byatare. Rero bitandukanye no mu Rwanda dukubita ka afrobeat kakata kaba hit abantu bakoraga dance hano mu Rwanda babishanya
ariko yari avuye muri Uganda nubundi nawe ende bishanya the big bang big bang yakoraga dancehall spaxe yakoraga dancehall nabwo yakoranye na Kitoko akaririmbo keza bya Atari muri icyo gihe komera urumva aribwo yo mukandira kanyenyeri urumva ego so nabandi bajamo bagiye bakora umuziki hari nka Skipado yakoze dancehall ariko nyine mu Rwanda dancehall iranga so mu Rwanda rero dukora afrobeat cyiza cyacu turi refera syntax biranga cyiza cyacu turi refera bya Atari iyo tubonye utuntu turi hit cyane twabonye Nigeria kubise gutya aba producer babazanye utuntu ariko mu nange kumutuka umuhitinze ari umuhitinze yahereye muri 97 avuga ngo abanyarwanda barashishura uwo turaza kwizira ry'Imana nyine ikintu kimba cyambabaje ejo nagiye kumva numva ngo ntago ngo n'ubu ngubu ngo nta ndirimbo ye ngo naye numva ko yakoze nge nakira mu kiganiro cyanjye ngo kubera ko nanjye sinkeneye amaraso atanga ego bro kubera iki uhora muri negative ibyo reka tubiveho twigarukire ku muziki wa Denzel umuziki wa Uganda n'uwo mu Rwanda by the way merose kubona interview y'abayaganda umukobwa wari kuri NBC arimo kuvuga uburyo abanyarwanda turimo kwirukansa abagande mu kugira umuziki wacu international birashoboka ko umuziki wacu waba international kwa ko turi refera cyane si nibyo ngibyo so umuziki wacu wenda urimo gutera imbere cyane cyangwa turimo kujya dukora ibikorwa bigaragarira abantu benshi bakunda byambuka imipaka urumva nabonye mu Uganda kaza arimo kuvuga ati abanyarwanda arimo kutwirukansa producer Element Bruce Melody featuring Shaggy urumva yego ndavuga ni aka kakantu bagatekerejeho byanze bikunze bagatekerejeho nimba ushobora kujya muri Kampala ugasanga indirimbo agatunda na afrobeat ya Afrique indirimbo ko numva n'ubundi ushobora kubita nashakitse neza ariko yarafashe Kampala yarafashe abantu bose uyicuranze club yose muri Kampala barayimenya umuntu witwa The Bane umuntu witwa Bruce Melody umuntu witwa Medi Uganda baramuzi akuri umuntu witwa Medi twa mutindeho cyane Medi ni umuhanzi uri internationali tugomba no gutinya idariko wararebe media yatumye idarapo ry'u Rwanda rizamurwa muri Tanzania yaciriye inzira ba Israel mbonye nutumvikira Rwanda oya tubivuge neza yaciriye inzira ba Israel mbonye kubera ko iyo media ataza kugaragara muri abore ya WhatsApp nago zaramiro ya kumenya ubwenge bwo kuvuga ngo ese indirimbo nakoze mu Kinyarwanda azishyira mu Giswahili kandi yarabikoze birakunda ubu indirimbo yakoze mu Kinyarwanda ikagira miliyoni 20 iri mu Giswahili ifite miliyoni 40 urumva rero hari abantu bagiye bakora umuziki sibyo n'ubu ngubu tugomba kubaha niyo bawuhagarika tukavuga ati ibyo mwakoze birahagije so umuziki wo mu Rwanda umeze neza abagande barawuzi nk'uko natwe twamenye umuziki wabo kandi situ n'ubu ngubu twadukunda umuziki wabo wabibonye ko abantu bitabiriye shiba baje kumureba urumva ibintu bya refresh sa nshaka uyu munsi kugira ngo tuvuge ku gihe none na DJing hari ni DJing ibijyanye none no kumix muri cyangwa se kuvanga umuziki mwayi nk'akazi ukora uyu munsi ko uramutse urebye igihe watangiye cyangwa se igihe wabigereyemo uyu munsi advantage yabyo zimeze gute so natangiye ku DJ umuziki nari umwana nabitangiye numva ari ibintu nkunze cyane kwako when I was young numvaga ko nzaba umuhanzi by the way hariyo abapeti tungana hari RG bande ukumva ushobora kwita Damuj kwa kongera nitwa Die Damour umva nakita Damuj sanga ba Damuj ni nk'igihumbi kubera RG ibyo bivaho ewana umuntu twa Riderman arankoma niho hano kwizina Didiman ndavuga nako so bundi nitwa Die Damour afata dae ebyiri nkashyiraho mane nka nka Riderman no aho ngo byatangiye nakoze n'indirimbo kera niga muri primaire
yisubirajwe pe biraro kwa Rambo inyamirambo ibintu nk'ibyo ngibyo urumva duhurira mu muhuro nyine twa tuboro tuba twisubiramo tubye turye nyambo tugeze inyamirambo urumva so ari uburyo nakunzemo umuziki nyiri umwana then no kuba narakuri mu muryango w'abakristo kuri mu rusengero nakuze ncuranga ingoma ibyo ngibyo bivaho nyine mitamo ikintu ngomba gukora ntangiye gukora nakunze DJing ndi muri Uganda nigiye ku DJ muri Uganda nigaga mu mwaka wa kabiri seconde ndi muri Uganda niho natangiriye ibintu byitwa ku DJ kwa ko bagwitishaga mu kujya mu muziki cyangwa muri sport ya mura no mu DJ yanyigishaho ngaruka mu Rwanda kurangiza amashuri yanjye ari nabwo nakomeje nyine ibintu byo ku DJ nyuma yo gusoza amashuri ninjira muri club naje seconde za 2013 2012 ninjira muri club ubuzima butoroshye ucuranga umuziki wa Uganda gusa imiziki yo mu Rwanda ari nk'itanu ugomba gushyiramo ariko nge buriya iyo mvuze ngo iyo mvuze wenda muri 2013 nkibuka umuziki wari uhari nkibuka umuziki twarubrije gucuranga umuntu akaza kamwe mu byahereye muri 93 ngo DJ ubundi akavuga ngo nibake barabaswa sha buriya kari akantu shaho ako karumbora tuze kuza kugera mu kanya urazamutse icyo gihe DJ bari bahari bakomeye nibandi so mu Rwanda hari Karim Kadir hari icyo gihe kibuga nagisanzemo Fidero nagisanzemo Bisoso nagisanzemo DJ Shirumatic hari DJ Mopens hazamo mujamari muremure bamwitaga sinzi nimba ngo agicuranga urumva nawe yari mujama muremure munini mukono ashobora kuba yaretse n'ibintu byo gucuranga Renzo nawe nubakera uriya narangije kwiga Renzo acuranga za LG urumva na Dances muri icyo gihe nyine hari ayo ba DJ hari aba DJ nyine tubari twarabarikaga ariko n'aba DJ barabarikaga urumva hari umujama wakubitaga rege byatari bamwita Manzi yacurangaga rege urumva nagerageza kwirefera ku kintu cyose nyine icyo mbonye hafi urumva hari n'utubari tw'inyamirambo twabagamo aba DJ bitwa Basarimu yageze no kujya Uganda banumukira ashinga na shop abashaka n'umugore asize icyo bapfuye rwose birasamba biranga ariko uwitegeka aravuga ati garuka mu Rwanda ubu ngubu ubuzima bwe bumeze neza yarumva so hari aba DJ nyine so icyo gihe ntabwo byari byoroshye urumva ku DJ umuziki w'ahandi kuwubona ni ikibazo internet wenda twe twakoreye kimisagara maison de jeune abantu ababiri gihe hari ukuntu bari barabikoze abadage ariko bari harimo ka interineti niho twafunguriye za email za mbere urumva zari nka muri za 2004 za FR 2004 yanjye nafunguye email bro 2004 nafunguye email urumva hari utuboro nyine narinzi tu so umuziki kuwubona kumenya ku downloadinga kushaka ahantu uri byari ibintu bigoranye byatari nshaka kujyaho no tujye uyu munsi fite ibazo nshaka kugira ngo ngubaze cyangwa se tuganire nka bitatu cyangwa se bine aho nshaka kugira ngo mu mboni zawo banze umbwire umuntu witwa DJ Adams umuzi gute mu gihe wari uri mu muzi bwambira umuzi gute ku DJ Adams ngiyewe nagiye kwiga muri primaire ataki DJ naheze nimba avuga ko ya DJ za nyira rock ngaro hantu ngo hari harenze mu mujyi wa Kigali kuva icyo gihe nawe naga radije rika babwirabwira abandi ngo bakoresha ko kibarabaswa urumva ngo bakoresha za kibarabaswa yari kubwira ati ngiye na DJ guhera muri 93 icyo gihe nari ndimo mvuka urumva we yari iki yari DJ yaravuye muri Kenya yego yaravuye muri Kenya afite certificate yuko ari umu DJ umeze neza yego araza ni Kigali ngo pa ara DJ sinzi utubari twose yaciyemo paka nyiraroke mu mujyi n'ahandi hose yagize ngo utarashya nyiraroke ntabwo umazi njye numvise ngo zarahiye ariko burake niwe wambwiye ngo yajyaga ngo
Nimba yaracuruzaga yo ngo udufege. Inde. Buraka ngo yamanukaga yazamuka mu mimaka ajya gucuruza ifege. Kuri utwo tubari. Urumva. Akongera agataha. Buraka buriya sha. Buraka barandamutinya. Sumone kuri stage ya Shiba hari. Yitahira kwa mukecu. Buraka. Eh. Sumone hari kuri stage ya Shiba. Yarambuye. Nimba yaracuruje itabi kwa nyira roke. Inore na stage ya Shiba amunani ya Shiba se yabaye mu Rwanda se. Eh. None se. So urumva rero nago yabyoroshye bro nago yabyoroshye so umujama ga igiheruka ku DJ ni gutyo nge Adams warumbaje uburyo muzi ubwo nayemereye kuri history iwe aduha sivyo ako nge DJ Adams namumenye kuri radio amenye kuri radio content yewe yari umuziki apfobya nyarwanda yego bro kugira ngo Adams akwemere ukora iki navuge ngo wakoze indirimbo mwabaga muri inshuti mwabaga muri inshuti cyaga bigoye sino n'ubu ngubikintu nakubwira cyo impamvu Adams nino saha adashobora kwakira Tom Cruise adashobora kumva ko Tom Cruise afite biro yicaramo ihagarara amaraso itango rya maraso mu gihugu hose hagabyemera ntago yabyemera kubera ko warabyumvishe jo mudavuga ngo ngo ntacyo mukeneyeho ngo ntacyanyeneyeho ngo nubwo ntamucuranga ntacyanyeneyeho urumva uko ako nange sinyeneye amaraso atanga sinyeneye amaraso yego ibyo ngibyo kubivuga ni beef na urumva ntago bikiri mu muziki byabaye personal ako kantu rero itangiriro ryako ari giye DJ Adams yafasha abajama biwe sinzi ibyo babaga barimo ibyo basangiraga urumva bari muri studio ba discussing kuri Tom Cruise P SS PGG SS yego yaramaze gutwara Tom Cruise abyumvise ewa naragisera paka no kuri studio azamuka muri studio umuka paravuga ati ntago mwavuga ibintu nk'ibyo ngibyo tu mama umuvuga nibyo bitabe nibyo biyoga biba biri imbere muri kuri microphone abaturage bumvira hebe kandi koko kera byabaga z'ikintu cyabayeho ibyo yabivugaga sakuza cyane ku buryo abantu bumvaga radio babyumvaga abandi bajama ikintu bakoze rero barakwepye kubera ko iyo badakwepa hakagira umutekano uza n'undi bari kubatwara kugira kuri mikoro wasinze wanyweye urimo kubwira abanyarwanda uri gusebya umunyarwanda kubera icyo gihe mbanza ariyo beef bafitanye stereo n'ubu ngubu Adams nk'uko ambajije ngo muzi gute muzi nk'umuntu wakoze ku itangazamakuru ko wa Starkings Adams ameze nk'umuntu uri muri freeze wa freezinze ahantu hamwe udashaka gutera intambwe udashaka gufata ubwonko bwe ngo abukliininge avane mu mindset ijya urumva hari ikintu cyamurenze bro hari ikintu twita depression ushaka kubona umuntu agenda ukajyana na depression afite ariko depression irahari bro depression irahari turayifite tubana nayo cyonzi cyo buri muntu wese ushobora gusanga afite depression ariko nyine afite uburyo yihandoringa n'uburyo abana nayo bigakunda yego ariko noneho hari nabo yananiwe kurekura ntabwo nibaza uburyo ushobora gufata kamera ukajya imbere ya kamera ukavuga ngo aba DJ bose ubu ngubu ni kibara baswa muri make uburyo umukobo yameze ameze nka wa muntu ugishaka gukanda kuri buto inshuro eshatu kugira ngo yandike inyuguti ya J ubonde kuvuga kwandika message kuri gatushe muri make ntago yumva ko iterambere ryabayeho ibyo bintu urabyumva se yuko byumva neza kugira ngo yandike iyo akoresha gatushe akande kabiri agere kuri T agere kuri U kugira ngo yandike V akande gatatu kugira ngo agere kuri V ku ibuto rya gatanu oya bwo ni ku munane eh ni ku munane twatwara dukoresheje ukanda ku munara ugakanda gatatu kugira ngo ubone vi urumva vi walahi
viri kumunani. We niho urumva ahantu ya stakinge naho ngaho. Ntabwo yumva ko nimba yaracuranze akoresha gasete kugira ngo ashyiremo indirimbo ashyiramo ikaramu agakaraga gutya agakaraga yamara gukaraga agashyiramo agashyiraho kaye gutera kumva ati indirimbo y'imari igiyeho erega nazi indirimbo zari ziha nimara naba na rumba zanuze za Jean urumva ni indirimbo nyine z'icyo gihe zari ntabwo ari umuziki wo ngo ba producer b'icyo gihe uburyo bakoraga umuziki nabwo bitandukanye n'uburyo kuri no saba bakora producer mbere yo gukorera beat arabanza gukora apanga kick ukaririmba gota yakafata ka melody agashyiramo ama kick akareba bpm akajasinga akavuga ngo iyi ndirimbo izasohoka ifite bpm ya 87 izasohoka ifite bpm y'ijana izasohoka ifite bpm 97 producer indirimbo akajasinga mbere yo kujya hanze mbere kugira ngo umenye mbere ntabwo indirimbo zagiraga BPM kubera ko imara yinjiraga muri radio Rwanda igasetinga ibyuma byose bakaza mu mikoro buri muntu wese bakamushyira imbere ubundi bagacuranga live bakarecording icyo gihe ntabwo bamenyaga ngo indirimbo irimo kugera kuri BPM ya kangahe ni hahandi umuntu uyoboye nimba umunsi indirimbo arimo gukora iyobowe na piano uwa piano yihutamo gakeje ubwo niwa baza arahita mwataka n'uw'ingoma mwatake kugira ngo bagendane indirimbo ikaba yahinduye iki BPM ntabwo zagiraga BPM ni nk'uko wakora non-stop niba ukoze non-stop ugahera muri 90 ikaza kurangira iri mu 130 urumva nyine ntabwo iyo BPM kuri iyo non-stop imwe byakunda so rero we sinzi uburyo abavuga ngo kibarabaswa mu gihe nabwo atazi gukoresha iyo kibarabaswa bikigoye muri make ni umuswa kuri kibarabaswa ubwo ari munsi y'iki yabaswa mu bakoresha Twitter cyangwa se mu bakoresha ruba rubuga cyane cyane nk'aba DJ byarababaje cyane kandi nawe wari urimo byabitwa aba DJ Brian yitwa aba DJ Sony yabaje kugaruka bavuga yuko uriya mugabo rwose ntagiye yigeze akora n'ibintu ahubwo abantu bakabyishimira igihe cyose ngo ahora apfobya nyine ahora muri negativity ariko ibyo kuri speech yavuga ngo kibarabaswa wenda nuko abigize en general ariko ubundi uburyo yari kubikoramo yari kuvuga yuko wenda hari aba DJ batarimo gukora umuziki neza batarimo kugukora nk'uko bisabwa urumva yego batarimo gucuranga neza nahanga bishobora kubaho ukabona amakosa ukavuga turiya n'umwana amakosa yabaye n'umwana ariko utazaba bizi neza ntabwo bizongera sibyo rero biba bitandukanye no kuvuga ngo aba DJ bose agahitamo abiwe shaka nabo bafite iterambere ntago yavuga bisoso nabi ntago yamuvuga kandi amwemera yamuvuga nabi guteze bisoso yarateye imbere bisoso I Kigali yose ashobora kuyikontrolesha umuziki wiwe sound yose yashyizwe muri stade bijyanye n'umuziki n'aba DJ agomba kuba bifitemo uruhare yamuvuga nabi guteze ntago byakunda avuge ngo niwe DJ se bamubaza ati se wowe nyine yagerageje ya bintu yavuze yagerageje gufata abantu bakeya abashyira imbere ye kugira ngo azere nk'uwa gatanu wakuyavuga ko ari uwa mbere isi yari kumwubamaho urumva njyewe nuko mufata ni umuntu uhora muri negativity by the way nababajwe nuko kiriya kiganiro yanagikoze yavanzemo umwana we yari presentation y'impano nshyashya afite imyaka 10 umwana we oya ndavuga umukobwa we bakoranye ikiganiro kiriya cyatambutse yavugiyemo biriya njye nababajwe nuko yabikoze biriya bintu yabivugiye muri introduction urumva yabivugiye muri introduction y'umukobwa wiwe so ntabwo nifuza ko byakafekta isura y'umukobwa wiwe ariko yabivuze mu gihe kitari cyo sibwo ari uburyo bwo kugira ngo akire attention kuri mwebwe cyangwa se ntacyo byamara mwana iriya ni depression kugira ngo wenda abo umwana wenda munamutinye cyangwa se aze munamumenye tworoshye ibintu iriya ni depression umwana we turamumenya tuzamumenya turi kumwe ikibazo ni uko ashobora kubigira birebire cyane bikafekta isura y'umwana we kuba se yaramugaragaje uko atari kubera ko buri kantu kose umwana wa bisoso yakora ku kijyanye n'umuziki nyarwanda abaye negativity gato ni uguhita bavuga ati ahantu wasa siwe bakorana ikiganiro se so rero ntabwo hari ariwe kuvugira biriya bintu yari gupresenta umwana we umwana we akora introduction yiwe neza nk'uko namwumvise ni umuhanga mu kuvuga rero umukobwa ni umuhanga mu kuvuga ni umuhanga mu gusesengura ikintu yabonye iki
urumva ibyo yumvise ariko ntavangemo ibintu byo kuza kugarura beef yiwe na Tom Cruise kugarura beef kuza gukrea beef n'aba DJ ntago byari byo ntago byari byagaciro ibise byaba ari bimwe mu bishobora gutuma wenda career yanyu cyangwa se akazi mukora kadinze ko cyangwa se umura kumva kadashoboye bitewe nuko hari abandi baza bakitwaza abandi bantu runaka bakabikira izina cyangwa se bro kuri no saha ushobora kumaka ushobora kumbwira ko ushaka kumakazi bakubwira igiciro cyanze wakumva utabasha kumemba ugashaka kufata cyagiciro ushaka gutanga yego kandi koko niki ibintu byahoze si ngombwa ngube representant regare washozose ama event yose abaho bakagerageza ku approaching aba DJ impamvu aba DJ bose batagaragaramo nuko bafite place bavuga ati ngiye revo yanjye agaciro niha naka ngaka nyeneye ibinebe so ngiye numva ko nta kintu bizafectaho kubera ko nwabivuze nubundi hari cyo yakoze se ati bisoza zajya hitamo umuntu byibura ujya ahantu kwa ko bisoza baramwizera akora ibintu bye neza bivuzwe n'undi mu DJ na toxic twavuga ati bitoxic n'undi zajya hitamo aba DJ yumva ko bashoboye babari bo bakorana ariko suri yo bivuze adija he araga story gatoya arije yigeze kujyana ituntu twa harukuntu nyine nk'umuntu wize ukora ka contract kawe kagenda ugashyira umushyirwa bwa ati ngiye wenda gukora ibi nibi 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 rero mvuka mwereka certificate yawe ukamwereka iyo watangira umuziki ukamwereka shoje gukora aho ngaho buryo zahemeze ewan rangije arahaza n'umu DJ bari kumwe n'umukobwa umwe niko umunsi wagenze ugenda utyo ari yavuze ngo haraza kuzura uriya ntakinaje ku affecta kuri ku mu DJ mu Rwanda nawe cyagire n'umwana ucika intege ngo imve ngo hari umuntu ngo wabise ngo baswa cyangwa iki nkuko yabivuze we yatangiye kigana avuga ati uko niko gutwika ngiye gutwika ubu ngubu ubu nagarutse ngiye gutwika hari ukuntu twika nabo ukitwika gutwigisha depression ntago bikunda ntago bikunda ni irihe jambo cyangwa se tunasoza n'ikiganiro ni irihe jambo wabwira aba DJ bumva ko ari aba upcoming bagomba kuza muri kano kazi bitewe n'amagambo avugirwa kuri imihanda kandi bamwe muri bo baba batayamenyereye njyewe buri mu DJ wese wanciye mu biganza ushaka kunca mu biganza sibyo ijambo ngenderaho naribwiwe nkuze naribwiwe ndi umu DJ naribwiwe ngeze ku gitangazamakuru Magic FM naribwiwe na Anita Pendo arambwira ati buri ikintu ukunda uba consistent kuricyo iryo ni ijambo mbere yuko ukora kuri tebo yanjye mbere yuko ucurangaho gatoya nkubwira ngo urumva ibintu utangiye ubirimo ese uri consistent kuri icyo kintu gukora uhozaho nibyo bizakugira ushaka kubawe nuryama ntacyo uzabacyo nucika intege ntabwo uzagera aho ushaka umudije ushaka kumenya kudija aho waba uri hose urimo kubizamo umaze kubizamo sucibwa intege n'amagambo yo kuvuga ngo kibarabaswa kubera ko nizo kibarabahanga nta kintu zidufasha yego ntabwo nshaka gusubira kuri disk ku dropping ku jorking a disk nkoresha headphone ibyo narabikoze muri Uganda bro yego niga music muri Uganda nyitangira ibyo kudija nakoreshaga disk ufata disk ugashyiraho tan rumva koresha amatantebo ugafata diske zino nini z'umukara ugashyiraho tani nyine ugashyiraho iriya bore iza gusoma ya diske washyizeho ukambara headphone hano hari indirimbo iriho ukambara headphone hano ukumva uburyo indirimbo irimo kugenda aho uri witangirire wahagera ugafata pause urumva wamara gufata pause ukamenya ngo indirimbo iraza gutangira hano ugasigara wumva ingi none ugascratchinga gahoro wamara gusscratchinga urimo kumva ino ndirimbo ugascratchinga yayindi ukayerekura ikajyanamo n'indi neza nuko byari bimeze byari ibintu bigusaba kuba ufite speed mu maboko nyinshi cyane gukoresha imbaraga nyinshi cyane urumva so rero ubu byaroroshye witeka yaduhaye ubwenge tworoshya akazi tumenya ko ushobora kuba ufite serato ufite vacho dj twakoresha ama pc dj abameze nka vrs ebyiri ni programme imeze nka vrs ebyiri nazo nizo byibura zagerageza kukwereka bpm y'indirimbo ubwo havuyeho ibintu by'amatani
ikakwereka BPM ingifite n'ingifite ariko itakwereka wave ku buryo wabihuza neza gukoresha amaso umenye ko bigenda n'umuri stiri wakoreshaga amatwi ukadropinga mu kintu ukumva ko cyajyanye n'ikindi neza ugo scrollinga ikajyamo fresh ibyo rero aza kwivugisha ngo ugasikanye koroninga ubyo rero ajya kwivugisha ngo ngo bakoresha ngo kibarabaswa isundo yebi guhiriye ntago azajya wicara imbere y'imashini akazi kakikorwa hemba ubu ngubu bikunze nk'ibintu ubutekereza ubaza abantu ugazaho umuntu mikorofone hano mwaza nkayifata iyo mikorofone ikazajya yivugisha ibintu wakabaye ivuga kandi uri buhembwe ntago byako ntago wakumva wishimye Ni gute zitakwishima ipfa kuri usohora ijwi ryawe siwe nayikorera se muri studio n'ubundi bikarangira urumva kuri usohora ijwi ryawe ibintu byaroroshye ntago nibaza ubavu dushaka gukomeza ibintu kubera ko dushaje ubu ngubu ka modoka zabaye otomatike n'ubu yatanga ngo urugero ngo hari umuryo wagasera moto ngo ikagenda buriya muhaye urugero rwo mu myaka ye namubwira ni uzi amakamyo ari mekanike urumva wabitonze gatoya yari mekanike kera kuyikata gukata direction yayo ngo wayikata urimo uyibyinisha kugira ngo ipfe koruhamo ubwo iyo utabaguze kubyinisha imodoka urumva uyigira gutyo uyigira gutyo kugira ngo upfe gukata igenda ikata gahoro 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 urumva ariko ubu ngubu ikamyo ibihagaze hamwe ukagira gutya ngo direction ukagira gutya ngo ipine rikareba hari kwa ko zaba hydraulique sibyo ibyo bya hydraulique bivaho nicyo kintu cyabanje kuza icyo bya hydraulique bivaho noneho haza ikintu cyitwa automatique hydraulique yaje gifite vitesse gushyiramo ama vitesse noneho haje automatique noneho uvuga ngo na ya vitesse izi ngombwa kuyikora ushyiramo ahantu hamwe imodoka izayimenya ko vitesse iri bwihindure ariko ibyo ntabwo biroye no kudija n'ubundi kudija uradownloading umuziki uwumve umenye ngo ndawutangirira ahangaha ndawushyiramo ahangaha n'ubundi ukoresha skills zawe yego iyo uvuga ngo umuntu ngo yaza ngo akicara akadija n'abahanga ari abahanga barakotoka tubyumva ko ashyizemo indirimbo nabi ugahita ubyumva ko nyine ibintu akoze bisa nk'aho bisubije inyuma audience so nuko bimeze didi mareka ngushimire buriya nzi neza ko buriya akazi mpamukora ntabwo kaba koroshye kandi burya ni akazi katabamo caleni cyangwa se abantu baza akagupfobya mu buryo bumwe cyangwa ubundi uwiteka bandinde mbanje gusenga mwavuga ngo ngukingwa akazi nikabahemba mukagura imodoka abandi batega moto uwiteka bandinde uwiteka bandinde ngiye mbanje gusenga abantu baza kudupfusha bazadupfobye niyo yapfobye izina ryanjye aripfobye mbyumve bintambukeho mana yanjye ndagusabye bizantambukeho didi murakoze cyane turagushimiye sawa urakoze cyane Jones